kuko yabashije no kubwira abayobozi ati nubundi ngo ni ibintu twakoze twagambiriye urumva ntabwo bayarafite sibyo gufata icyumu kagitera umuntu noneho bana kubaza bavuga ati ngene nabigambiriye urumva ni ibindi bintu byafashe indi neza fashe yateye arongera kurema arongera ubwo urumva no umuntu nyine usanzwe ufite izo mbaraga noneho ngiye namufashe ndagije arangije aravuga ngo nge ni ingaruka nowe nzica gusa nubwa mbere ngiye nkoze ijene saa tanu za mu gitondo kuri uyu wa mbere tariki eshanu kanama 2024 nibwo mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Nyamirambo mu kagari ka Kivugiza umwana muri aba bazwi nk'abamarine ufite imyaka 15 yateye icyuma mugenzi we nawe ufite imyaka 16 y'amavuko ngo icyatumye amutera iki cyuma ngo nuko yamuhaye flash ngo ajye gushyiraho indirimbo ndetse n'amafilime ariko ngo ntayimutirurire ngo akaba hari hashize igihe kinini amwaka flash yamutije ariko yarayimwimye kakaba aribyo byatumye amutera iki cyuma mu mutima ubundi agahita yitaba Imana bamwe mu baturage bari aha ngaho ibi byabereye ubwo barwanaga ku manywa y'ihangu barimo barabisobanura bagira bati bari abantu batangiye kara mu gitondo twe turi gukora nyinararuguru kumva barangije umuhungu yaraje ngo nyine murangira akazi ko kubumba amatafari ndamurangira murangira araruguru barangije baragenda aje aragenda hashije akanya buri abo peti ziramayibobo nyine ziza baba bari gukora ari akuryanyuma bakunda ko baba bari ku muhanda nata baje bavuga ngo baramwica nyine tugira ngo ni burage z'abana manutse ngeze ari yambo nabatangiye kurwana mukuru we abaraje tangira gufata uriya bisha arangije nyine bari aba bamuteye icyuma cyahanga bateramo barongera basubizamo n'ikindi none ngiye namufashe ndagije arangije aravuga ngo nge ni ingaruka nowe nzica gusa nubwa mbere ngiye nkoze ijene bari abana batatu umwe mujomba baramujomba buri kimwe bapfa flash maze bapfa flash babiri barirukanka hasigara umwe umwe ururimo mukuru we urari mukuru we ngo buriya yabakizaga ariko umukiza birangira bira umwana ashizemo umwuka kuriya niko nawe usanze nyine ubona byarangiye nyemara kumubona isura nibwo mbonye muzi kuko nuriya bari kumwe ni mukuru wiwe kandi bari abana mukanya narinde mu kazi banciye hariya mu Nyakabanda ari batatu harimo nuri upfuye nahamagaza ndi guhanagura moto mbona bafite amafaranga menshi ntabwo narenze aho bayakuye nanabasuhuza turanavugana nuko bapfaga flash uriya Manweli ngo ayihaye uriya wapfuye witabye Imana agafata icyuma akakimutera hano mu rubavu hano ku mutima yego kuva naza muri karitsiye uriya mwana wamuteye icyuma ndamuzi bihagije ariko ni imbobi biraho mpereye no kuri se ise nabo ubona ari umuntu udafite ubwenge bukuze kuko nabo baherutse kumukura hano hirya mu irimbi ari gucukura imva ahora muri gereza n'umuntu umenyereye gereza nkanjye niga ubuganga naje kuverifia koko mu mutima ko umutima ugizwe na chemba enye left atrium right atrium ventricle mu mutima rero niho amaraso yose yo mu mubiri ahurira kuko amaraso aba purified na oxygen so iyo umuntu uri yaguteye icyuma mu mutima byo byonyine uwo mwanya wo kujya ku bitaro gukorerwa surgery ntawe yagiye kugeramo so mwana wa Shane Steven uwo mwana nta kintu rwose yari inyangamugayo kuko nejo twaturi kumwe nahaje ejo nzanye urugi rwo kubacungera no kucyumba gusa ariko aba baturage bavuga ko ikibazo cya bamwe mu bana batagira aho baba bazwi nk'abamarine baba muri aka gace ngo atari ubu ngubu kigaragaye gusa ngo dore ko kandi uyu mwana wateye mugenzi w'icyuma n'ubundi ngo yari amaze igihe avuye muri gereza aba baturage bagasaba ko ngo agakwiye gukazwa umutekano kugira ngo ibi bibazo biterwa n'aba bana bibe byacika burundu ibi byatumye tugerageza kuvugisha umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyamirambo gusa n'ibyadukundira mu gihe kandi umunyamakuru wa BTN TV n'ubundi yavaga aha uyu mwana bikekwa ko ari we wari umaze gutera icyuma mugenzi we yari amaze gutabwa muri yombi n'inzego z'umutekano mu gihe imodoka ishinzwe gutwara imirambo yari ijyanye umurambo wa nyakwigendera ahabugenewe ngendi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali mu rukerera rwo kuri uyu wa mbere nibwo uruganda rutunganya imyenda ruherereye ahazwi nk'imasoro mu mujyi wa Kigali rwaje gufatwa n'inkongi y'umuriro hakangirikamo byinshi bamwe mu babonye uru ruganda rutangira gufatwa babigarutseho bagira bati uko nabibonye byatangiye saa 10 za mu gitondo ubundi mu kazi ngo nagiye kubona
cyangwa se n'utundi turimo two gukora wenda ariko nyine hano hari hacumbikiye abantu benshi cyane so ubwizana n'izisaha rero nago twe twemererwa kwinjiramo haracyarimo abakora ubutabazi bwo kuzimya ubu ngubu nago ikintu cyahita kirajya hanze ngo kigaragare masa ahangaha tugira isaha yo kugera mu kazi noneho nago tugira isaha yo gutaheraho ahubwo ibyo wakoze nibyo bigucyura ubona agusanye ni kigaragara akazi nago kagikomeje muri iminsi karabagahagaza n'iki cyane kuko uru ruganda dwakoragamo abantu 5000 akora amanywa n'ijoro uru ruganda rwonyine akoragamo abantu 5000 ngaye baze nawe 5000 bavuze akazi mu munsi umwe ngo kubera kano hahiye cyarumba nawe nyeto Aya makuru kandi ashimangirwa n'umuvugizi wa polisi y'u Rwanda ICP Boniface Rutikanga akanavuga ko ibyabyangirikiye muri inkongi y'umuriro bitaramenyekana ngo kwiperereza rigikomeje inkongi bashaka kuminwe za mu gitondo ubwo twabonye amakuru birumvikana ko iyo ubonye amakuru ngo saa 11 umuriro ushobora kuba watangiye mbereho twajimije polisi ubutabazi bwakozwe nta muntu wasize ubuzima aho hakomerekeye ariko uruganda nta muntu warurimo rwa rukinze abantu bari batangira bataratangira akazi birumvikana ko hangirikiye mu bintu byinshi icyawuteye umuriro ntabwo turakimenya ngira ngo niyo mpamvu banze ko winjiramo ko ikipe ya RIB na polisi baracyarimo gukora iperereza hamwe n'abakozi b'urwo ruganda kugira ngo bamenyekane icyateye uwo muriro Bamwe mu baturage bakomeza kugenda bavuga ko akenshi yitera inkongi nk'izi ari uko insinga ziba zishaje bagasaba ba nyir'ubwite kuzajya bagenzura neza insinga baba bakoresha mu rwego rwo kugira ngo hirindwe impanuka nk'izi zishobora no gutwara ubuzima bw'abantu ni inkuru ya Janvier Kamanzi Semigabo mu ijwi rya Jeremy Iradukunda ku bwa BTN TV mu mujyi wa Kigali aba ni bamwe mu baturage batuye mu kagari ka Nyaruyenzi mu murenge wa Mageragiro mu karere ka Nyarugenge bavuga ko bangakijwe no kwibasirwa n'indwara ziterwa n'umwanda bitewe n'amazi mabi bavoma y'ibirohwa ngo mu gihe bari barahawe amazi na Croix Rouge y'u Rwanda bayabona ko abafitiye akamaro ngariko akaba yaraje kwangirika imiyoboro yayo ubuyobozi bubirebera ndetse bakanabumenyesha ntihagire igikorwa Kuri ubu ngo byabagizeho ingaruka zo kuba bavoma amazi y'ibirohwa ndetse n'inzarwe yo mu gishanga ku buryo bamwe mu bana ndetse n'abakuru batangiye kurwara bitewe n'aya mazi y'umwanda bavoma Ikibazo cy'amazi hano nk'abaturage ahangaha aya mazi ya Croix Rouge yageze kera barayavomaga ariko twaje kuyoberwa uburyo amazi atakiza natwe ubwacu byaratuyobeye nimba ari abatekinisiye bayo babiteye nimba ari iki twebwe twaheze amaso aheze mu kirere amazi ya Croix Rouge twese abaturage bari barayafatiyeho abaturage b'umurenge wa Mageragere kuko Croix Rouge niyo ya mbere yaje aya yose yabasake y'inuma aje nyuma ariko Croix Rouge niyo yabanje mbere abaturage bafata amazi kugera kuri iyi saha uba amazi yarabuze ntituzi icyayahagarike bijyanye nwe n'amazi ya Croix Rouge bavuga ko ari imiyoboro yaba yarapfuye ni ikibazo ubuyobozi bw'uyu murenge wa Mageragere budahakana kuko ku murongo wa telefone tuvugana na Silas Yategekimana umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge yatangaje ko uyu muyoboro wa Croix Rouge wakozwe ngo hashize igihe kirekire ukaba warangiritse aho batekereza ko bashobora guha abaturage amazi ya wasake mu rwego rw'imibereho myiza y'umuturage uwo muyoboro ubundi uhuriraho na mu karere uturuka mu karere ka Kicukiro
cyane cyane gahanga uko cyo bazagaho kamanuka za rushuru komeruzi wacu urongo no muyoboro wakozwe kera ahantu hataraturu kwaje ntaturwa mbere n'amazi yabasake habaga abantu bagenda bafatiraho uburyo urongo muyoboro kugenda ufatirwa abantu benshi kandi atari wategura iteganyirirwa abantu benshi abatigi cyece n'ino cy'iwacu amazi yagiye aba makeya wace ariko ikiza gihari ni uko kufatanya n'abasake abo hafi ya bose n'ubundi bahashishije umuyoboro wa wasake iyo turi gukora turi gushishikariza abaturage bari bafate kuri uwo muyoboro bakuruwe na croix rouge babashifutinga noneho bakajya ku muyoboro wa wasake kuko uri mw'amazi Icyifuzo cy'aba baturage basaba ko nimba uyu muyoboro bari barahawe na Croix Rouge ubaye udakozwe basabwe nabo bakaba bagira uruhare mu bibakorerwa bakaba batanga amafaranga y'uruhare rwabo nabo bakaba bahabwa amazi meza mu rwego rwo kwirinda indwara nk'izi amazi abaturage yo kugira ngo bajye kuvoma akagera hari ahepfo cyangwa mu gishanga mwadukora ubuvugizi amazi bakongera bakayakora akongera akagaruka mu baturage bakavoma neza kuko amazi afite uruhare mu baturage bw'imibereho myiza twifuza ko mwatuvuganira amazi akongera kuboneka buri muturage akavoma amazi aho kugira ngo bavome ibiroho yatugize ingaruka zo kunywa amazi atari meza kandi bigatuma tujya no kuyagura tugura yangaya yaje y'inuma ijerekani 50 BTN TV mu murenge wa Mageragere mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valence Papa.